Rekatuje mubefeso gatanato murongo wa mbere. Esashime cyane. Nacheka masome kihuse sunashime cyane. Amen. Haravuga ngo inshingano ya burugo yatuvuga urugo nitwese gutura umupapa umumama ndetse n'abana bagize umuryango. Ariko sibo bonyine habaho n'abakozi mu rugo nabo mubibuke. Esashime cyane. Ibyo byose ni urugo hanga abanza kubivuga mu nshingano ya burugo. Haravuga ngo bana mujye mwumvira ababyeyi banyu mu mwami wacu. Kuko ibyo bibakwiriye. Wowe Yesu na nyoko, iryo ni ryo tegeko rya mbere ririmo isezerano kugira ngo ubone amahoro muramire mu isi. Ngo namwe base nimugasharirira abana banyu, ahubwo mubarere mubahana mubigisha iby'umwami wacu. Ngo namwe mbata mujye mwumvira abashoboza bo ku mubiri nk'uko mwumvira Kristo, mububashye muhinda imishyitsi kandi mutaryarya mu mitima yanyu. Ngo nimukabakorera bakibahagarikiye gusa ngo mumere nk'abanezeza abantu, ahubwo mumere nk'imbata za Kristo mukore ibyo Imana ishaka ubikwiye. Amen. Yesu nashimwe cyane. Papa inshingano yabo murayumvise nyine Imana irimo kudusaba abamama natwe abana mu rugo inshingano murayumvise ndetse n'imbata n'umukozi mu rugo yumvise inshingano ye. Umukozi mu rugo nawe yiyumvamo cyane. Yesu nashimwe cyane. Yee hari igihe bavuga umuryango umukozi yashaka kwikuramo kandi nawe arimo rwose mu muryango afite nawe kimwe arimo kumusaba. Yesu nashimwe cyane. Rero ntabwo ndi bujye kwicyane icyo amagambo yavugaga. Ababyeyi koko ni inshingano y'ababyeyi kugira ngo batege abana amatwi nk'uko bahejejwe yanga pasita amaze kubidusobanurira ngo twivanemo ya myumvire yabaswe n'ubukene idafite ahantu umwana agira icyo ajya kuvuga ngo yagucecetse ahubwo mu muryango umwana wese umuntu wese ahabwa ijambo. Yesu nashimye cyane. Niko kurera kwiza. Umwana wese agakuzwa ukumva imitekerereze ye yikwiye ukayikuraho ukamuheza imitekerereze myiza kuko ntabwo wamuyobora utamuteza amatwi. Yesu nashimye cyane. Niyo ni inshingano y'ababyeyi kuko kandi koko bagomba gushobora kwita cyane kuko umwami azabibabaza, Imana izabibabaza kuko nguzi gukora neza nabikore bikubera icyaha. Yesu ashimye cyane. Rero ni inshingano y'ababyeyi kwita ku bana no kubigisha no kubayobora mu nzira y'umwami banigisha iby'umwami. Yesu ashimye cyane. Babyeyi nubwo mutuyobora ariko mutuyobore cyane mu by'umwami mu by'Imana ishaka mubitwigishe nabyo najye mubitwigishe kugira ngo dukure tuzi kubaha Imana icyo bivuze, dukure tuzi gutinya Imana. Najye mubitwigishe babyeyi nagaruka kubwigisha gusa ngo kumwigisha iby'umwami wacu. Yesu ashimye cyane. Iyo ni inshingano y'ababyeyi baturera barera umwana bafite abo barera bose. Yesu nashimye cyane. Inshingano y'abana ariyo njye kugarukaho natwe mu rubyiruko ndetse n'abandi bana bose muri rusange, ariko ndaza gusa nk'abandi bana cyane ku rubyiruko kuko uyu munsi ni n'umunsi wacu udasanzwe. Yesu ashimwe cyane. Rero twe turasabwa kubaha ababyeyi. Hari abantu benshi cyane bagira imyaka y'urubyiruko badakunda kumenya ngo kubaha se ababyeyi bivuze iki. Se ni ukumwumvira gusa, ntabwo ari byo gusa, ntabwo bigarukira ngo kumwumvira gusa ngo niba igihe kigeze wenda maze uvuye mu rugo ngo wumve ko byarangiye kumwubaha. Oya, ahubwo kumwubaha birakomeza. Iryo jambo murabivuga ko Pawulo yabyandikiye muri itorero ry'i Korinto abwira abasore. Arababwira ati abapfakazi ndetse n'abantu bakuze bamaze kugira imyaka y'ubukuru bakaba bafite abana babo bakomeze kububaha, kubaha ababyeyi babo binyuze mu kubitura ibyo babagiriye. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo kubaha umubyeyi bigarukira mu kumwumvira gusa ngo ejo numara kumwumvira birangire, ahubwo harimo mu kumwitura ngo uburyo bakugiriye. Ntabwo wabona iyitura yose ariko ngo mu kumwitaho igihe atagishoboye kwiyitaho. Yesu ashimwe cyane. Iyo ni inshingano y'abana ku mubyeyi. Yesu ashimye cyane. Ni inshingano y'umwami arabidutegeka, umuntu utabikora abatuye ku mwana. Mu kubaha ababyeyi niyo nshingano ibamo ku mwana kugira ngo yite ku babyeyi be. Yesu ashimye cyane. Yesu ashimye cyane. Iyo nshingano basore muyizirikane cyane nubwo tugifite urugendo imbere, ariko mujye mubyibuka yuko mu kubaha ababyeyi bitagarukira mu kugira ngo iri kumwe gusa. N'igihe bazaba bateze imyaka iri imbere uwo maze no kugera hirya yabo, ariko ujye wibuka cyane kugomba kububaha neza cyane. Yesu ashimye cyane. Hirya yo kubumvira unaga kunabafashe ya icyo kinyarwanda cyumvikanye neza. Hirya yo kubumvira unaga kunabafashe igihe batagishoboye kwifasha. Yesu ashimye cyane. Haleluya, haleluya. Ni ukuri ku bijyanye n'ibyo uzabuze ukoze icyo umwami ashaka kandi uzabona ingororano yabyo. Imana iha abantu bose ibyo Imana izakugirira neza kandi izaguha umugisha.
izahabwa ibyiza byifuzwa n'amahanga. Iryo jambo hari umuyobozi wacu kuri Sarah akunda kuritubwiraho, akunda kuritubwira ngo iyo tubisereye kenshi, ngo ibyiza byifuzwa n'amahanga Uwiteka yabiguhereza. Yesu ashimwe cyane. Hari ibyifuzwa n'amahanga, hari ibyifuzwa n'abantu bose, ni ibyiza byinshi cyane byifuzwa n'umuntu wese. Imana nayo yabizwe bikubereye kandi biragukwiriye, rero ibyo nayo izabikuha. Yesu ashimwe cyane. Gusa amasore wumve neza ko kugira ngo ubashe kubishyikira ibyo byose guhabwa bivuye gukorwa kw'Imana, biragusaba kugira ngo wemere kuyumvira no kuyigandukira. Yesu ndashimwe cyane. Wita kuri ibyo ngibyo kudutegeka ku inshingano yacu nk'abana ndetse yacu nk'urubyiruko muri rusange. Yesu ashimwe cyane. Muribuka ijambo umubwiriza yatwandikiye hariya kugira ngo yinjire mu nsanganyamatsiko yacu, ariko ku gice cya 11 ku murongo wa 10 haravuga ngo basore, sinashimiye cyane, ngo mugendere mu nzira zanyu nk'uko umutima wanyu ubishaka, ngo ndetse rwose nk'uko mubyibwira n'uko ubwenge bwawe bukuyobora kose, ngo ariko nyuma y'ibyo wibuke yuko Imana izagushyira mu rubanza. Igitumye gushyira mu rubanza ni iki? Hepfo yakomeje abisobanura ngo kuko ubuto n'ubusore ibyo ni ubusa, ngo ariko dore nkugira inama, ikure mu mutima wawe umubabaro wose. Sinashimiye cyane. Kandi umubiri wawe utandukanye n'ibibi, ahasigaye Uwiteka azaguha umugisha, ngo kuko ubuzima bwo muri iyi si ari ibiba n'isarura. Ubuzima bwose tubaye muri iyi si ngo ni ibiba n'isarura. Nuba ukiri mutoya wawe imyaka ugeze ni ibiba n'isarura. Urabiba uzasarura, urabiba uzasarura, nubiba kumvira uzasarura nyine nawe ubyumva umugisha ndetse n'ubugingo imbere y'Imana. Ariko nubiba ibibi uzasarura umujinya n'ibyago biva ku Mana. Yesu ashimwe cyane. Kuko Pawulo yakomeje abidusobanura neza, aravuga ngo mwibuke ko umwami wacu ari uca imanza atari abantu bakubutoni. Ntago agendera ku kimenyane, ahubwo ashyira ngo aho umuntu ingorane zikanye n'ibyo yakoze. Niba waranze kumvira ugakora ibyo ibikwiriye kugwanisha, ni uko ntabwo uri buzaharwa. Yesu ashimwe cyane. Ibi byo kugira ngo twibuke neza urubyiruko, imitima yacu twemere kugira ngo yitandukanye n'umubabaro wose. Wenda njye kuvuga ko icyo cy'umubabaro, Yesu ashimiye cyane. Kuko umubabaro akavuga ati ndekaga ndenge n'ubagira mu mutima, oya agace kivugaho cyonyine, ahubwo njye kuvuga ku bijyanye n'imibabaro yacu. Ariko icya mbere wiga gutandukanya umubiri wawe ni bibi, kugira ngo tuzabashe kurangwa natwe ubugingo. Yesu ashimiye cyane. Ijambo riravuga ngo nisaruma wagiye abyigishaho tunaryitegereje, nyamuneka mutandukanye ibyo byanyu n'ibibi, kuko icyo mubiba ngo cyo muzasarura. Imana nini kuri izuba. Yesu ashimwe cyane. Ibi binyago ni kuko bizatukanye ibyo byacu nyago murabizi urubyiruko ndetse n'undi muntu wese abizi cyane. Impamvu nibana ku rubyiruko rw'abakuru bo ukunze gusanga nyine bo babifiteho experience ndende. Yesu ashimwe cyane. Ariko twebwe ho urubyiruko rugeze rwanjye, twibuke gutandukanya ibyo byacu n'ibibi, kuko Pawulo yarabivuze hariya mu Batesalonike ba mbere igice cya 4 avuga ku byo kwera. Aravuga ngo kuko icy'Imana dushakaho ari ukwezwa kwacu no kwirinda gusambana. Yesu ashimiye cyane. Ngo ibindi byaha, impamvu yavuze ngo ni ukwezwa kwacu no kwirinda gusambana, nirirwa mbwira ibindi byaha byinshi, ni uko ibindi byose bikwiye gukwezwa, ariko gusambana ni kiri gitandukanye na byo. Yesu ashimiye cyane. Ngo kuko ibindi byaha byose bibaho muri iyi si bikorerwa inyuma y'umubiri, ariko icyaha cyitwa ubusambanyi ni icyaha kiba mu mubiri ndani. Ngo kandi na Imana kuko yavuze ngo imibiri yacu ni insengero zayo, ngo ndetse ni n'inzu zayo. Mu kanya Yesu ubwo akiye kugira ngo azatura muri twe agendeye muri twe, bivuze ngo imibiri yacu ni ingingo za Kristo. Yesu ashimiye cyane. Pawulo aravuga ngo rero ntabwo nkwiriye gufata umubiri wanjye ngo nguhindure ingingo za maraya, ngo nkwambure umwami nguhindure maraya. Yesu ashimiye cyane. Haleluya. Niyo mpamvu icyo kintu ukwiye gukirizirikana mugenzi wanjye, yuko umubiri wawe atari uwo gusambana, oya, ahubwo ni uw'umwami. Kugira ngo imibiri, kuko nicyo gikomeza basobanura hepfo mu Batesalonike rwenda rivuze ngo kugira ngo umuntu wese amenye gutegeka umubiri we. Yesu ashimiye cyane. Ngo tuzabashe guhabwa ubwiza mwereke imibiri yacu yose ifite icyubahiro. Yesu ashimiye cyane. Ni ko ijambo ry'Imana rivuga, ntabwo ari ubwenge bw'umuntu bwabizanye, ahubwo ari ubwenge bw'Imana bwabitegetse. Yesu ashimiye cyane. Rero umuntu urugero umuntu wabazaga ngo mbese ni iki nakora kugira ngo nzagire heza nzima kandi nzagire umucyo w'ubugingo? Ni ibyo Yesu uzi ko kwihabwa. Umubiri wacu ntitandukanye n'ibibi, kandi twirinde gusambana. Ibindi byaha nyamuneka bikorwa inyuma y'umubiri, ariko icyo cyaha ni icyaha kibi cyane, ni icyaha kibi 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 tugomba kwitandukanya nacyo. Yesu ashimiye cyane. Ugomba kubyemera niba ushaka kugira ngo unezeze Imana, kandi niba ushaka kugira ngo uzabe umuragwa
Abimana yategetse na basara we yasashime cyane ubikorora byikorera utabikoze urihumbya yasashime cyane kuko byose ni inyungu zacu ubugingo ari inyungu zawe tereka Imana yaravuze ngo dore ingorane yo kwizera kwanyu ni agakiza ku bugingo bwanyu yasashime cyane n'utekereza ko kwizera kwawe hari icyo kinyegageze ku Mana oya ntabwo kwizera kwawe bihaye Imana icyubahiro uko wowe ubitekereza kwizera kwawe ingorane zabyo nubwo ari bifite ikindi bikora ariko ingorane zacyo ni agakiza ku bugingo bwacu yasashime cyane rero uzakiza ubugingo bwawe niwemera kugira ngo ukumve Imana kandi ugere mu byo ishaka Yesu nashimiye cyane nyuva ku rubyiruko muri Yohana wa mbere kabiri urwandiko rwa Yohana rwa mbere asome kabiri ku murongo waho wa 14 aravuga ngo ndabandikiye base kuko mwamenye uwahozeho mbere na mbere ndabandikiye basore kuko mufite imbaraga kandi ijambo ry'Imana rikaguma muri mwe mukaba mwaranesheje wa mubi mubise amagambo abiri atareba nk'uko nk'abasore cyane abakuru barababwiye ababyeyi bacu mwarabandikiye kuko mubamenye uwahozeho mbere na mbere kugira ngo muri icyubahiro kandi bamushyire hejuru yasashimwe cyane bakamudutoza bakamutwigisha izo ni inshingano z'ababyeyi ntabwo ndagaruka ku basore nk'uko batubwiye aha ngaha ngo namwe basore ndabizi ko mufite imbaraga ndetse ijambo ry'Imana rikaguma muri mwe bukaba mwanesheje wa mubi ibyo bintu biranga abasore bafite imbaraga rwose biri kuko Imana yazibahaye ariko hari n'ikindi kintu kigomba kuba kiyongereyemo ni ijambo ry'Imana riguma muri bo yasashimwe cyane mukwiye kumenya ijambo ry'Imana umenya mu mutima wawe kandi niryo kuri yasashimwe cyane wenda ababyeyi bana gukunda wenda kubyumva cyane mu rubyiruko aho ujya gusanga bakunda kwibaza ibibazo bivuga ngo ese ukuri ni ukuhe ukuri ni ukuhe ese ukuri ko icyo ngiye gukora ari ukuhe ese ashimiye cyane akibaza se hari n'uwenda kuba imyanda ariko turi ku ishuri agenda kuvanga rwose yabikurije ku by'imyambaro yumva nyine maka mu banyeshuri bavuga ngo ku by'imyambaro bamwe bakwiye kwambara uko abandi bakwiye kwambara nk'uko bitewe n'uko abantu bitandukanye impaka zikomeye kwiyongera base ukuri ni ukuhe twumva ariko twibuke ijambo rivuga muri bibiliya ngo ukuri ni ijambo ry'Imana yasashimiye cyane ni ijambo ry'Imana natsinze ariko ngaruka kuri icyo kintu ntangaruka kuri icyo kintu gato yakomeje ati yagira imyambaro ndetse n'ibindi byanjye nabyo umuntu yakoze ngo ese ndi ngomba kwambara uko mbyumva iyo nshatse nandeka no kwambara kuko ubu ngubu n'ibyo bisigaye mu iterambere turimo kuvugana harimo abatakinambara azi ngo ari ngo nabyo bimubuhuke ariko umuntu akwiye kumenya ni wihe mpamvu umuntu yambara yasashimiye cyane ni wihe mpamvu umuntu yambara numara kumenya impamvu wambara uzambara ako utayimenye na gusambara n'undi muntu wese azaga asanga utazi impamvu wambara yakwiye kureka tubireke ukabireka kuko ntabwo uzi impamvu wambara yasashimiye cyane ako ukeneye kumenya impamvu wambara ku bantu bajyaga bibaza ngo ese kuri bw'ibyo nkwiye kuba ndimo ni ukuye menya impamvu y'uko dukwiye kuba bimeze n'ibyo Imana ishaka yasashimiye cyane rubyiruko rugenzi rwanjye tugomba kwambara nibwo ijambo ry'Imana ritubwira kandi nibwo ijambo ridukwiriye impamvu umuntu yambara iya mbere ni ukugira ngo ahishe ingingo ze ziteye isoni yasashimiye cyane uko niko kuri kwa mbere kugira ngo bibiliya risobanura cyane Pawulo yabitwigishijeho kugira ngo ahishe ingingo ze ziteye isoni rero niba abo muri kino gihe baba batazi impamvu bambara bagatangira kugaragaza izari zikwiye guhishwa ibyo urumva nibutse ijambo umuyobozi wacu muri minisiteri y'abagore kutubwira ngo iki ni igihe kigoramye cy'ubugoryi aho abantu batagikoresha igihe cy'ibyaha ahubwo kuri ubugoryi gusa birenze ibyaha ntabwo bivuga ibyaha ko icyaha ahubwo ni ubugoryi gusa yasashimiye cyane mbona ko kwiyatuya ntabwo njye numva nk'uko ariko niyo wahokeye numva numva ariko ukwiye kumenya impamvu y'ibyo ukora ukwiye kumenya impamvu y'uko tubayeho yasashimiye cyane iyo utabwirwa uko ku isi bigenda ukigishwa n'ukuntu bimera ntabwo ari kubyibwira ariko nicyo twavuze dusanga abandi baratuyobora baranatwigisha rero dukwiye kumenya nk'uko tutazi ukuntu icyaha cy'inkomoko cyatuziye tukaza kubyiga tubyigisha tukanabimenya mumenye n'uko no kwambara kwaje mumenye impamvu twambara yasashimiye cyane kugira ngo bitere umuntu wese muri twe kwambara ndetse yumva rwose arifite n'impamvu yambara yasashimiye cyane kugira ngo kugira umuntu wese agukora ku cyo umutima wawe uriho yasashimiye cyane hanze aha ngaha mu rubyiruko hari ibintu byinshi cyane by'abakora rwose ku Mana biba byatangaje n'iyi ni inzira kubera yuko atazi inzira yasashimiye cyane ariko inzira ngiyo menya ukuri ku icyo bikwiriye kandi umenye ijambo ry'Imana tuzagera ku butsinzi yasashimiye cyane ndibuta tira umusizo senyuma ya muto cyane yasashimiye cyane ariko
ngaruka gatoya ku rubyiruko rugezi rwanjye. Urubyiruko rugezi rwanjye, umuyobozi wa Admin arimo gutegesha mu mahugurwa, aravuga ngo ibintu ntabwo urubyiruko harimo n'akajagari. Akajagari akumva ibintu byinshi muri birakurumbana. Ese ashimye cyane, bagira imbaraga rwose, bajyana n'ibintu byinshi muri bo. Akajagari k'ibintu, ese ashimye cyane, biranga abasore. Aho rero ngiye kwigarukira ku basore bagenzi banjye, ese ashimye cyane. Ni koko rwose urubyiruko rwanjye ibyo byose niko bituranga, ariko siko kuri, siko bikwiye kuba bimeze. Kuko na Yesu yabaye nkatwe, na Yesu yaraje mu musore nkatwe, ngo aduhe icyitegererezo. Si na we gusa, n'abandi tubagejeje barabitwigishije, ari nabyo bizaza tubatwigisha buri munsi. Ese nashimiye cyane. Umusore atageze nyine atabashije kuyoborwa neza mu busore bwe, ubusore bwe bwakoreshwa nabi bukamubera ubuhombo, ariko bwenda kureshwa neza bukamubera inyungu. Ese nashimiye cyane. Icyo nshaka kugarukaho ni iki? Urubyiruko rugeze rwanjye, dufite byinshi dushaka kugeraho ndetse bitarondoreka, ariko